cyangwa imiryango itanu umuntu acamo kugira ngo ashobore kugera mu zindi nzego mu rwego rwo mu mwuka. Umuryango wa mbere ni umuryango wo kurota, umuryango wa kabiri ni umuryango wo kwizera, umuryango wa gatatu ni umuryango guhesha Imana icyubahiro, umuryango wa kane ni umuryango kubaho ku bwa benshi, ni ukuvuga ngo kwitangira abandi, umuryango wa gatanu ni umuryango wo kwatura. Mbere ko dusoma tujya muri iyi miryango neza tuyisobanukirwe, mu mbabarire dusome twihuse iri jambo riri mu bami ba kabiri guhera ku murongo wa mbere. Ni ijambo rivuga neza uburyo umukozi w'Imana Eliya yasigiye umwitero we Elisha amusiga amavuta yo ku rwego rwa kabiri. Igihe Uwiteka yendaga kuzamura Eliya ngo amujyane mu ijuru amujyanye muri serwakira, Eliya ahagurukana na Elisa i Gilugari. Eliya abwira Elisa ati ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka antumye i Beteli. Elisa aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe sinsigara. Nuko baramanukana bajya i Beteli. Bagezeyo abana b'abahanuzi b'i Beteli baza gusanganira Elisa, baramubwira bati aho uzi ko uyu munsi Uwiteka agiye kugukuraho shobuja? Arabasubiza ati ye ndabizi, ariko nimuceceke. Eliya arongera aramubwira ati Elisa ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka antumye i Yeriko. Nawe aramusubiza ati urahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe sinsigara. Nuko bajya i Yeriko. Bagezeyo abana b'abahanuzi b'i Yeriko basanga Elisa, baramubaza bati aho uzi ko uyu munsi Uwiteka agiye kugukuraho shobuja? Arabasubiza ati ye ndabizi, ariko nimuceceke. Eliya arongera aramubwira ati ndakwinginze sigara hano kuko Uwiteka antumye kuri Yorodani. Nawe aramusubiza ati urahiye Uwiteka uhoraho n'ubugingo bwawe sinsigara. Nuko barajyana bombi, maze bakurikirwa n'abana b'abahanuzi 50. Baragenda bahagarara kure aho babitegeye, ariko ubwabo bombi bageze kuri Yorodani barahagarara. Eliya yenda umwitero we arawuzinga awukubita amazi yigabanyamo kabiri, amwe ajya ukwayo ayandi ukwayo, bombi bambukira ahumutse. Bageze hakurya Eliya abwira Elisa ati saba icyo ushaka cyose ndakigukorera ntaratandukanwa nawe. Elisa aramusubiza ati ndakwinginze ndaga imigabane 2 y'umwuka wawe. Uyu murongo niwo dutindaho cyane, ndaga imigabane 2 y'umwuka wawe. Eliya aramusubiza ati uransaba ikiruhije cyane, icyakora numbona ntigukurwaho birakubera bityo, ariko nutambona siko biri bube. Muranyumvira bene data? Bakigenda baganira haboneka igare ry'umuriro n'amafarashi y'umuriro birabatandukanya. Nuko Eliya ajyanwa mu ijuru muri serwakira. Elisa abibonye arataka ati data wabereye Israheli amagare n'amafarashi. Nuko ntiyongera kumubona ukundi, maze afata umwambaro we awutanyaguramo kabiri, atoragura n'umwitero Eliya ataye, asubirayo. Ageze ku nkombe ya Yorodani arahagarara, yenda wa mwitero Eliya ataye awukubita amazi. Aravuga ati Uwiteka Imana ya Eliya irihe? Amaze gukubita amazi yigabanyamo kabiri, amwe ajya ukwayo ayandi ukwayo. Elisa ahera ko arambuka, maze ba bana b'abahanuzi b'i Yeriko bari bamwitegeye bamubonye baravuga bati umwuka wa Eliya ari muri Elisa.
nuko baza kumusanganira bamugezeho bamwikubita imbere baramubwira bati abagaragu bawe turi kumwe n'abagabo bakomeye 50 none turakwinginze reka bajye gushaka shobuja ahari umwuka w'Uwiteka yaba yamuteruye akamujugunya umusozi muremure cyangwa mu kibaya. Aravuga ati oya nimubohereze. Baramuhata kugeza aho bamurembeje arabemerera ati nimubohereze. Nuko boherezayo abagabo 50 bamara iminsi 3 bamushaka baramubura. Baragaruka basanga ati agitinze i Yeriko arababwira ati sinababujije kugenda. Bukeye abanyamudugudu baho babwira Elisa bati dore uyu mudugudu uburyo uri heza nkuko ubireba databuja ariko amazi yaho ni mabi kandi muri iki gihugu imyaka irarumba. Aravuga ati nimuzanire interezo ishya muyishyiremo umunyu. Nuko barayimuzanira arasohoka ajya ku isoko y'amazi amishamo umunyu. Aravuga ati Uwiteka aravuze ngo ahumanuye aya mazi ntabwo azongera kwicana cyangwa kurumbya. Nuko amazi arahumanuka na bugingo n'ubu nk'uko Elisa yavuze. Bukeye avayo ajya i Beteli. Akiri mu nzira azamuka haza abahungu bavuye mu mudugudu baramuseka baramubwira bati zamuka wa munyaruhara we. Arakebuka arabareba abavuma mu izina ry'Uwiteka. Nuko haza idubu ebyiri z'ingore zivuye mu ishyamba zitemagura abahungu 42 muri bo. Arahava ajya i Karumeli avayo asubira i Samariya. Haleluya. Bene data nkuko twumva hano mu rwego rwo kuzamuka muri iyi miryango 5 yinjiza umuntu ava mu rwego rumwe ajya mu rundi. Bene data ahangaha turashaka kwiga isomo ryo kugira ngo dusobanukirwe ukuntu umuntu yigira ku birenge by'intumwa, ukuntu umuntu yigira ku birenge by'abakozi b'Imana. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo Pawulo yarigambye cyane ubwo bamufataga bagiye kumukubita. Aravuga abwira Abisiraheli ati njye ndi umuyuda ukomeye cyane kandi nigiye ku birenge bya Gamaliyeli umurabi mukuru. Gamaliyeli yari umurabi mukuru, yari umuntu wari uzwi nk'umuntu uzi w'umwigisha w'ijambo, wari warize amategeko, wari warize ijambo. Pawulo rero yigiye ku birenge bye. Ahangaha rero nanone tugiye kwiga ikintu cyo bita kwigira ku birenge by'abakozi b'Imana, kuzamuka, gutoza, icyo bita mentorship. Urwego rwa mbere hano, umuryango wa mbere umuntu yinjiramo ni umuryango wo kurota. Kurota iyo dusabye mu itangiriro 37 ku murongo wa 5 tubona Yosefu arota inzozi, azirotorera bene se barushaho kumwanga. Bene data tugomba kurota mu bintu dukora byose, tugomba kurota ibintu binini. Umuntu utarota Imana ntikorana nawe. Inzozi nizejo siz'uyu munsi. Bene data ahangaha iyo tureba dusanga ukuntu Elisha hariya yagize inzozi nziza akurikira. Tusomye mu mateka ukuntu Elisha yakurikiye Eliya. Yamukurikiye kubera ko Eliya yaraje amukubita umwitero. Elisha aragenda agurisha amatungo ye yose asiga ibyo byose akurikira Eliya. Amaze kumukurikira agenda amwigiraho. Bene data uko amwigiraho agenda agira inzozi, agenda arota, asobanukirwa mu nzozi ko Eliya igihe cyo kugenda kigeze. Eliya yari atarabimubwira. Nuko i Beteli hari abana b'abahanuzi. Abo bana b'abahanuzi bari abana bigaga guhanura, bigaga mu ishuri rya Bibiliya, bigishwaga ijambo ry'Imana, basobanukirwamo ko Eliya agiye kuzamurwa. Bibwira ko bagiye kurusha indoto, bagiye kurusha kugira inzozi. Elisha arababwira ati muceceke mwabana mwe. Ni nkaho yababwiye ati ese muribwira ko ibyo mwabonye ngiye wamubaye inyuma ntabibona.
bene data tugomba kugira inzozi tukarota ibintu binini, tukarema mu mwuka, tukarema mu bitekerezo. Dutangira iyi gahunda yacu twatangiye dusobanukiwe ngo Imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwacu. Tureba ibintu bine Uwiteka akoresha yashize muri twebwe. Imana turavuga ngo Imana yashize muri twebwe ibitekerezo. Muri ibyo bitekerezo ishyira muri twe, iduha amaso, imaze gushyira muri twe iduha n'akanwa ko kwatura, irangije iduha n'ubwenge bwo kumenya gutandukanya ikibi n'icyiza. Bene data, ibi bintu byose murabona, iyi misozi tubona, ibi biyaga, amazi n'iki, byose byaturutse mu bitekerezo by'Uwiteka. Uko umuntu aremye, uko ubwiza bw'abantu, uko ugenda ubabona batandukanye, byaturutse mu bitekerezo by'Uwiteka. Bene data, aya mamodoka mubona, aya mazu meza, nabyo byaturutse mu bitekerezo by'abana b'abantu. Bene data, ibitekerezo byacu ni binini. Iyo twagutse tukikonekita n'Imana, tugomba kurota ibintu binini, tugomba kurema ibintu binini mu mwuka, kugira ngo dushobore kugera kure, kugira ngo dushobore gusobanukirwa n'ijambo ry'Imana. Bene data, ibigeragezo n'ibibazo bigaragarira mu kuhira umurima w'inzozi. Yosefu bene se barushagaho kumwanga, nk'uko tubibona hariya mu Itangiriro 37:8, ngo bene se baramubaza bati, ni ukuri wowe uzaba umwami wacu? Ni ukuri wowe uzadutwara? Izo nzozi n'aya magambo ye bituma barushaho kumwanga. Bene se bamugirira ishyari, kuri 37 ku murongo wa 11. Mu bene se bamugirira ishyari, ariko se ajya yibuka ayo magambo. Bene se bamwita izina ryo kumushinyagurira, kuri 37:19 baravuga bati, dore Karosi araje, bigira inama yo kumwica. Mu Itangiriro 37:18-20. Ngo bamwitegera akiri kure, bamugira inama yo kumwica atarabigira hafi. Nuko nimuze tumwice, tumujugunye mu rwobo rumwe muri izi bacukuriwe kubika amazi. Tunavuge tuti, inyamaswa y'inkazi yaramuriye, tuzamenya inzozi ze uko zizaba. Bamuta mu rwobo, kuri 37:21-24. ngo Rubeni arabyumva, aramubakiza, arababwira ati, kwe kumuhwanya, kandi ati, mwe kuvusha amaraso, ahubwo mumujugunye muri urwo rwobo ruri mu butayu. Ariko amaboko yanyu yo kumubaho kwari ukugira ngo amubakize, amusubize se. Yosefu ageze kuri bene se, bamwambura ya kanzu ndende, baramufata bamujugunya muri rwa rwobo, kandi rwarimo ubusa nk'amazi yari arimo. Kuri 37:27-28, ngo nimuze tumugure n'abariya b'Ishimayeli amaboko yacu yo kumubaho, kuko ari mwene data, tukaba akara kamwe. Bene se baramwumvira. Hahita Abamidiyani batunga. Abamidiyani batundaga bakurura Yosefu, bamukura muri rwa rwobo, bamugurana baba b'Ishimayeli ibice by'ifeza 20, bajyana Yosefu muri Egiputa, agurishwa kwa Potifari. Ibyo bitobora muri 37 kuri 36. Baba Midiyani bajyana Yosefu muri Egiputa, bamugurirayo na Potifari umutware wa Farawo. Batwara abamurinda, watwaraga abamurinda na kumunyanganira. Noneho Yosefu ageze kwa Potifari arageragezwa. Uwo mugore afata umwenda we, kuri 39:12, ngo afata umwenda we, aramubwira ati, turyamane. Amusigira umwenda we, arahunga, arasohoka. Nuko Yosefu afungwa. Shebuja wa Yosefu aramujyana, amushyira mu nzu y'imbohe, bakingiraniramo imbohe
z'umwami bakingiranamo imbohe z'umwami aba muri iyo nzu y'imbohe. ariko bene data muri ibi bintu byose Imana iza kwibuka za nzozi ze, imugarura mu nzozi. kuri 21 handitse ngo ariko Uwiteka aba kumwe na Yosefu amugirira neza, amuha kugirira umugisha ku murinzi w'iyo nzu y'imbohe. ibyo bakoreragamo byose niwe wabikoreshaga. bene data nk'ahangaha uko murimo kubyumva, inzozi za Yosefu yagize inzozi ndende, agira ibitekerezo byinshi, areba kure, ariko bene se bamugirira ishyari ahangaha. bene data ikindi kintu twakuramo hano cy'isomo cya mbere mbere yuko dukomeza ni ugusobanukirwa igihe ugize inzozi nini ntukajye ujya kuzibwira abantu abo ari bo bose. inzozi nini umuntu azigiramo ibanga. reka nguhe urundi rugero iyo dusomye nanone muri Daniyeli 3:19-20 abandi bantu bagize inzozi. Nebukadinezari azabiranywa, aha ni kuri Shadaraki, Meshaki na Abedenego, ngo Nebukadinezari azabiranywa n'uburakari, mu maso he hahinduka ukundi, areba Saduraki na Meshaki na Abedenego igitsuri, ategeka ko benyegeza itanura ngo rirusheho uko ryari rikwiye kwaka karindwi, maze atoranya abanyambaraga bo mu ngabo ze, abategeka kuboha Shaduraki na Meshaki na Abedenego ngo babajugunye mu itanura ry'umuriro. bene data ahangaha rero reka turebe uko inzozi zaje kuba impamo. ngo nyuma y'imyaka 13 y'ibibazo n'ibigeragezo, inzozi ziruzuye, Yosefu aba umutware muri Egiputa. soma Itangiriro 41 kuri 37 kugera 36 kuri 46. Yosefu araruhuka. Yosefu yita imfura ye Manase ati, aha yaramaze kugubwa neza, inzozi ze zimaze gusohora nyuma y'imyaka 13. bene data ngo nuko Imana yanyibagije umuruho wanjye wose w'inzu ya data yose. uwa kabiri amwita Efurayimu, uwa mbere yamwise Manase, uwa kabiri amwita Efurayimu, aribyo bivuga ngo nuko Imana yanyororokereje mu gihugu nabonyemo umubabaro. bene se noneho baza kumwikubita imbere kuri 42 ku murongo wa 5 kugera ku wa 9. nuko muzi ukuntu byagenze, arabanza arababeshyera, amaze kubabeshyera abatuma kujya kuzana umwana w'umuhererezi. murabizi ukuntu byagenze, bigeze aho kuri 47 Yosefu aturisha umuryango we i Gosheni. 47 ku murongo wa 27 ngo Abisiraheli batura mu gihugu cya Egiputa, mu gihugu cy'i Gosheni, barongerayo ibintu, barororoka, baragwira. iyo tugeze mu rundi rwego tumenya ko ibigeragezo Imana ibikoresha kubizanisha ibyiza. haleluya. ikintu rero hano twakwanzura tuvuga kuri iyi ntambwe, kuri uyu muryango wa mbere, kuva mu rwego rw'inzozi uba umutware. iyo ugize urwego rw'inzozi bene data uruvamo ujya kuba umutware. urwego rwa kabiri tureba hano ni urwego rwo kwatura. iyo turebye kubara igice cya 14 ku murongo wa 28, kubara igice cya 20, reka tuhasome. kubara igice cya 14 ku murongo wa 28. umurongo wa 28 haranditse ngo babwire uti Uwiteka aravuga ati, ndahiye guhoraho kwanjye yuko ntazabura kubagirira ibyo mwavugiye mu matwi yanjye.
kwatura bene data. Bene data tugomba gusobanukirwa ko n'amagambo aturutse mu kanwa kacu nibyo nababwiye ko dufite imbaraga. Imana yaduhaye imbaraga zo kurema, turemesha akanwa kacu. Iyo umuntu yatuye nabi bimugiraho ingaruka, murabyumva ahangaha. Iyo umuntu yatuye neza bimugiraho ingaruka. Reka turebe akantu gato ko kwatura nabi. Uyu muryango wo kwatura ukuntu umeze. Umuryango wa mbere ni ukugira inzozi, ni bya bitekerezo. Umuryango wa kabiri ni ukwatura. Reka dusome mu Kubara 13:28 guhera kuri 26 ngo basohoye basanga Mose na Aroni n'iteraniro ry'Abisirayeli ryose i Kadeshi mu butayu bwa Parani. Bababwirana n'iteraniro ryose ibyo babonye, babereka za mbuto z'igihugu. Batekerereza Mose bati, twageze mu gihugu wadutumyemo, ni ukuri koko ni icy'amata n'ubuki, ngizi imbuto zacyo, ariko abantu bagituyemo ni abanyamaboko, kandi imidugudu yabo igutishijwe inkike z'amabuye, kandi ni minini cyane. Kandi twabonyeyo Abanaki, Abamereki batuye mu gihugu cy'Inegebu, Abaheti n'Abahebusi n'Abamori batuye mu misozi, Abanyakanani batuye ku nyanja no mu bibaya bya Yorodani. Kuri 31 aho kuri 13 ngo maze abantu bari bajyanye nawe bavuga bati, ntitwabasha kuzamuka ngo turwanye abo bantu kuko baturusha amaboko. Babarira Abisirayeli inkuru z'incamugongo y'igihugu batase bati, igihugu twanyuzemo tugitata ni igihugu cy'umwiryane, kandi abantu twakibonyemo bose ni barebare, kandi twabonyemo abantu barebare banini. Abanaki bakomotse mu bantu barebare banini, twibonaga tubamezeho nk'inzige, nabo bakabona tumeze nkazo. Bene data, ahangaha umurumva ukuntu aba bagize kwatura kubi, bagize amagambo mabi bavuze kuri biriya bintu, bavuga kuko basobanura amagambo aca intege Abisiraheli, ababuza gukomera ku Mana, ababuza gusobanukirwa n'iby'Imana yateguriye kugira gute. Amagambo y'urucantege nke rero bene data ni amagambo atari meza, ni amagambo adafatika. Urugero nabaha nk'aya magambo bavuga ngo abagabo bagituyemo ni abanyamaboko, imidugudu yabo igutishijwe inkike z'amabuye. Bene data, iyo turimo kugenda twatura aya magambo tuba turimo kurema ikintu, tuba turimo kugenda tubwira Satani, tumwereka ko ariwe ufite imbaraga, ariwe ukomeye, tumwaturaho ibintu bikomeye bene data. Ariko nanone ugasanga ntituba dutekereza ko kwatura nabi kwanduza abantu benshi. Reka turebe mu Kubara 14 uhere ku murongo wa mbere ngo iteraniro ryose ritera hejuru rirataka, abantu iryo joro bararira. Abisirayeli bose bitotombera Mose na Aroni. Iteraniro ryose rirababwira riti, iyaba twaraguye mu gihugu cya Egiputa, cyangwa iyaba twaraguye muri ubu butayu. Urumva bene data, kubera amagambo menshi bumvishe, iteraniro ryose ritera hejuru rirataka, bivuza induru bene data. Bifuza kwicisha amabuye bakoresheje, kuko ibitekerezo byari bimaze kuba abana bibi cyane. Iteraniro ryose ritegeka ko babicisha amabuye, maze ubwiza bw'Uwiteka bubonekera Abisirayeli bose buri mu ihema ry'ibonaniro. Ingaruka zo kwatura nabi bene data, uwatura nabi asarura imbuto z'ibyo yatuye. Urugero, Kubara 14:36-37 ngo ba nyirabayazana barapfuye. Ba bagabo Mose yatumye
gutata icyo gihugu bakagaruka bakabara inkuru z'incamugongo bigatuma iteraniro ryose rimwitotombera. abo bagabo babaze inkuru z'incamugongo y'icyo gihugu bicirwa na mugiga imbere y'Uwiteka. Mwanyumvira bene data, kwatura nabi bigira ingaruka bene data kuri nyir'ubwite wabyatuye. umuntu wabyatuye iyo watuye nabi bikugiraho ingaruka. uwakiriye kandi akemera kwatura kubi nawe asarura imbuto zisa n'izo uwatuye nabi. uko tubibona hariya mu Kubara 14:29-30, intumbi zanyu zizagwa muri ubu butayu, ababazwe mwese, abamaze imyaka 20 n'abayisagije mwese mwanyitotombeye. ni ukuri ntimuzajya mu gihugu narahirije kumanika ukuboko yuko nzabatuzamo, keretse Kalebu mwene Yefune na Yoshuwa mwene Nuni. abana babakomokaho bikorera igihano gikwiriranye n'ibibi ababyeyi babo batuye. bene data, iyo watuye nabi umuvumo ujya no ku bana bawe. umuvumo ujya ku bana bawe, amagambo mabi. niyo mpamvu umwana bibiri bitugu ntimukajye mwatura nabi. mu Kubara 14:33 handitse ngo kandi abana banyu bazamara imyaka 40 baragira amatungo mu butayu, bazagendana igihano cyo kurarikira kwanyu kwinshi, bageze aho imibiri yanyu izaba irimbukiye mu butayu. mwanyumvira bene data ibihano. ijambo rimwe umuntu yatuye nabi rifite uburemere bungana n'umuruho umuntu agira mu mwaka wose. Kubara 14:34, nk'uko iminsi mwatatiyemo icyo gihugu, nk'uko iminsi mwatatiyemo icyo gihugu uko ari 40, umunsi uzahwana n'umwaka. niyo muramara muriho igihano cyo gukiranirwa kwinshi uko imyaka ari 40, kandi muzamenya ko nabahindutse. bene data, murumva yuko bamaze imyaka 40 batata igihugu, bagarura inkuru mbi. iyo nkuru mbi bayatura mu Bisiraheli, Abisiraheli nabo barigumura, Imana ibahana igihano gikomeye cyane. bene data, ijambo ryose umuntu yatura rirwanya isezerano Imana yamuhaye bigaragaza kurwanya Imana. uko biri muri Kubara 14:35, ngo njyewe Uwiteka ngo ndabivuze, sinzabura kugenza ntyo iri teraniro ibi ryose biteraniye kundwanya, bazarimbukira muri ubu butayu. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Amen, amen. Umukozi w'Imana aracitse. ubanza acitse ariko uriya aragaruka. bene data, mumbabarire sinzi ukuntu byari bigenze kugira ngo iveho. nababwiraga nti bene data, iyo umuntu yatuye amagambo mabi, umuntu wese yatuye ni amagambo atugiraho ingaruka mu buzima bwacu. ariko reka noneho turebe n'ikindi gice cyo kwatura neza. bene data, kugira abantu bake si kwa benshi. uku kwatura neza kugira abantu bakeya si ukwa benshi. turebye mu Kubara 13:30, Kalebu
na Yeshuwa bo batuye neza, bizera ko ari Imana isohoza ibyo batuye. Bavuga ibintu byiza, barema Abisirayelimo umutima, bababwira ko ngo kuko ni ukuri bari abantu Uwiteka natwishimira azakiduha. Ntimugomere Imana, ntimutinye bene cyo, tuzabarya nk'imitsima, ntibagifite ikibakingira. Uwiteka ari mu ruhande rwacu, nk'uko biri mu Baroma 8:31. muri ngo Uwiteka ari mu ruhande rwacu, ababisha bacu badutwara iki? Bene data, umurimo w'Imana, ijambo ry'Imana kwatura neza biradufasha. Ngibyo batuye babibamo. Urugero, bashatse kubica ntibabishobora, kuko muri bo hatarimo igitekerezo cy'urupfu. Kubara 14:10. Ingaruka yo kwatura neza ni nziza. Uwatuye neza avanwa mu bandi benshi, asarura imbuto nziza yabibye. Imana imusezeranya ibyiza. Icyo rero dusabwa muri iki kintu, gutekereza neza no kwatura ibyo twatekereje, kuko umuntu aba uko atekereza. Imigani 23:7. Gukoresha ururimi rwacu neza. Imigani 18:20-21. Imigani 12:14. Kutagira ubushuti n'umuntu ufite ibitekerezo bidateza imbere. Kugira ubushuti n'umuntu ufite icyo akungura. Amosi 3:2. Muranyumva bene data? Iri cyo kintu cya mbere Imana ibishaka, ko abantu batura neza, bagakora iby'Imana, bakavuga ibintu bizima, abantu bagasobanukirwa n'icyo Imana ishaka. Bene data, nk'uko rero ibi bintu byose tubivuga, ibintu byose nk'uko iyi miryango yose 5 tuyivuze, bene data, ni imiryango ikomeye, ni imiryango iduhesha imbaraga, ni imiryango iduhesha gusobanukirwa neza no kugenda mu rundi rwego tugakura mu mwuka. Bene data, mureke dusobanukirwa n'ibi bintu ko ari 5. Tugire inzozi nziza, tugire ibitekerezo byagutse, dutekereze kure. Niturangiza tugire ukwizera muri twebwe, nk'ukwizera kwari muri Yoshuwa na Kalebu, kugira ngo dushobore kugera ahantu kure. Niturangiza duheshe Imana icyubahiro, duheshe Imana icyubahiro mu bintu byacu byose. Ikintu cyose uzajya gukora, mwene data, ujye ubanza urebe, ese iki kintu ngiye gukora gihesha Imana icyubahiro? Nusanga gihesha Imana icyubahiro, ugikore. Nusanga kidahesha Imana icyubahiro, ukireke. Ikindi kintu cya 4, kubaho ku bwa benshi, kwitangira abandi. Yoshuwa na Kalebu bitangiye abandi muri kino kintu, barigaragaza, barabitangira kugira ubwo bashoboye gukiza igihugu. Mu gihe abandi 10 bari bajyanye nabo bari bamaze gushoza, bamaze kwangiza. Rero ijambo ry'Imana rikatubwira nanone kwatura neza ukuntu ari byiza. Iyo watuye neza bigira umugisha ku buzima bwawe. Mwumvise ukuntu Kalebu, mwumvise ukuntu Yoshuwa barazwe igihugu cy'amasezerano, kugeraho Imana ibahamirije ngo muri ubu bwoko nta muntu uzigera yinjira mu gihugu cy'amasezerano ukireka Yoshuwa na Kalebu. Bene data, muri iri somo rya 6 ukuremo ikintu kimwe. Sobanukirwa n'iyi miryango 6 idufasha. Umuntu iyo yinjiyemo ava mu rwego ajya mu rundi, mu Mana, agenda akura mu gakiza. Umuryango wa mbere, umenye kwatura, kurota neza, ugira inzozi z'ibintu binini cyane, ukajya wirimita mu nzozi. Ugire kwizera ko izo nzozi wagize zizasohora umunsi umwe. Nurangiza muri izo nzozi zawe niziba ari izihesha Imana icyubahiro, Imana izigaragaza, izagufasha. Kandi zigomba kuba ari izigirira akamaro abantu benshi. Icyanyuma, nugira ukatura neza, ukabirema mu kanwa kawe, Imana izaguha umugisha. Imana ibaha umugisha. Reka turangize muri kano kanya dusabe, ndasengera rino sengesho, nsabira buri muntu wese muri twese agire zino ngingo, ayinjira muri iyi miryango 5, ave ku rwego ajye ku rundi, kugira ngo Imana idufashe. Uwiteka Imana ikomeye, turagushima muri kano kanya, turagushima kuri iri jambo ryawe. Ni ijambo rikomeye, ni ijambo ritoroshye. Nk'uko Mwami wavuze ngo umugaragu wawe Elisha yabonye double portion, yabonye inshuro 2 impano Eliya yari afite.
mwami nicyo natwe twifuza. Icyo bidusaba ni ukugira inzozi nini, ni ugutekereza tukaguka mu nzozi mwami, tugashobora gukora umurimo wawe twagutse mu nzozi, twarangiza tukarema kwizera mu mitima yacu, twarangiza mwami bikaba ari ibiguhesha icyubahiro mwami, kandi bikaba bifitiye akamaro ubwoko bwawe mwami. Ubidushoboze, ushoboze mu muntu wese uri hano, umuhe mwami buri muntu wese wuzumva rino jambo, umuhe no kwatura neza. Amagambo yo kwatura ibintu negatifu turabyanze mu izina rya Yesu. Amagambo yo kugendera mu bwoba turayanze mu izina ryawe Yesu. Uko ijambo ryawe rivuga ngo ntimwahawe imbaraga z'ubwoba, ahubwo mwahawe imbaraga zo gushira amanga. Niko Pawulo yabwiye Timoteyo, natwe duha imbaraga zo gushira amanga, tugahagarara tukatura neza. Urakoze kuri Imana yumva, urakoze kuri Imana yo kwiringirwa. Tubisenze twizeye mu izina ryawe Yesu Kristo, amen.